Mwize ikihe Kinyarwanda se? Chinchang. Totona. Umwana muto ungana kuriya gutekereza ababyeyi be atigeze abona na rimwe, na byaryo byamugora bikamukomeretsa akiyanga. Shaka ko mfatira iyo myenda iri mu nzu ukayimfurira, ukaza kuyitereka hasi ndi bujye nimugoroba. Papa, ariko wari uzi ko isabune yarayishize nimugoroba, ubu ngubu nta sabune ihaba. Shano rwose Derek imyenda yose arayikonga, arayitwitse, arayimaze. Garuka hano, ko mbona kuva ku ishuri ugenda utabishaka, wabaye iki? Ndarikumva. Ese kuki wagiye ku ishuri uzi ko urwaye mu nda? Ntunambwire ko urwaye byinshi. Bari kumwe. Ugiye ku ishuri uzi ko urwaye mu nda, ubu bigaragare ko nta n'ikintu wigeze wiga. Nize Ikinyarwanda cy'ibiheka. Ikinyarwanda cy'ibihekane? Mwize ikihe Kinyarwanda se? Chinchang. Cinshinsha keza wanjye, nawe rwose murangi wansetse. Tica niko yatwigishije. Chinkin chinkin chang. Noneho genda mu nzu, uri kunyumva? Genda mu nzu wiyambure ukore imyenda y'ishuri, ubike n'ayo makayi, ubundi uze hano tuvugane. Totona. Enda sini. Ndagukubita. Haya. Wewe uko? Mbamubwire. Banguka nkubaze. Bimeze bite? None Cedric ameze ati? Sha, ntago duherukanye, ariko numvaga mushaka, nshaka kujya kumureba. Izi nka se zirahaga abantu? Aye. Nshaka kujya kumureba, hari akagahunda twari dufitanye ariko simperuka kumureba. Dore izi nka z'iwacu nazo zirarya, ubu ngubu kuza guhaga ni ibindi bindi gusa nyine, ariko mbaye ndagiyeho iminota ndaba ntashye, ndaba nshoje kuragira, njye kumureba ndebe ko namubona tumene habiri, ntago duheruka. Ese warugannye? Mu kanya. Ntacyo, nyaruka nanjye reka mbanze ndagire, ntacyo ubwo ngubwo ndaza kongera kumuvugisha. Ndagukubita. Cedric. Cedric. Ndahano. Wari urimo ukora iki? Ntacyo. Ushaka ko mfatira iyo myenda iri mu nzu ukayimfurura, ukaza kuyitereka hasi ahantu ndi bujye nimugoroba. Papa, ariko wari uzi ko isabune yaraye ishize nimugoroba, ubu ngubu nta sabune ihari? Oya, isabune irahari. Hari isabune nzanye nimugoroba, areba neza mu nzu harimo isabune. Aha n'amazi arakamye, ubu ngubu nta hantu wakura amazi habe na hatoya. Dore ubu ngubu ahantu amazi ari kuva ni hepfo iriya ahantu munsi y'umusozi, kandi nawe urabizi ukuntu hari ahantu ari kure. Turabona ngewe nabasha kujyayo? Ari nawe uzi ko usetse. Mbese wagira ngo ari njyewe ujya kuvoma? Ya, ariko na Rukwavu nawe agomba kujyayo. None se amubwire, njye muntu wa mbere ujya gutashya, ni njyewe muntu uteka ibiryo aha ngaha, ni njyewe muntu wahirira inka. Gusa Rukwavu we basi ntabwo yajyayo, nawe akajya kuyazana. Ariko wirengagije ko ari umukuru muri uru rugo. Ubu igikwavu ajye kuvoma muri iriya mpinga, ubona yazavayo ryari? Ntacyo nyine, reka ngende. Ariko ngo nyine Rukwavu nawe ninza nze kuza gusanga basi yagiye no kubyina, yogeje n'ibyombo yatetse. Kabera muvandimwe. Yampaye. Niko Karave, twazindutse, uracyabaho? Ya, ndacyahumeka, ndacyatera kuka. Yampaye nkawe ubona siko ntabwo ntiyampaye. Ubonye nari ngukeneye rwose. Niko. Cyangwa ndahumeka. Amahoro, amahoro. Amashongwe. Ndaho ndakomeye. Niko, uyu murima ko mbona urimo kukurarira na se noneho? Iza mbaraga z'ubusaza wa musaza we. Harya nuriya muyenzi ubwo urimo naho ni mu kwawe hariya? Sha, hose ni mu kwanjye. Numvaga hari ari aha forode. Oya, hose ni mu kwanjye. Ko mbona se wicara nk'umuntu ucitse umugongo kandi hakiri mu gitondo? Awe rwose Karaveri, urantangaza cyane. Sha, Kabera, byihorere. Ese se kandi wanjye? Bari ibintu nyibukije. Gute se? Ca bugufi nkubwire, ca bugufi nkubwire, ibyanjye n'ibirenge. Jama. N'impamo y'Imana Kabera, ndicara. Oya, ko nzi ko wari unezerewe ahantu hose, mba mbona ari byose ari umunezero. Nari nezerewe ariko Kiguhangayikishije ubu aka kanya? Rwose mushuti wanjye. Niko. Dore ngize n'amahirwe Imana irakunyere kuca hano. Mu by'ukuri rwose nari ngukeneye. Dore iwanjye mu rugo rwose mfite ibibazo bitoroshye. Wa muhungu wanjye Cedric angeze aha. Eric se bamufunze se aho? Mbona ayo bishya bishyira, angeze aha. Yakoze None se- yongeye kugira atese kandi noneho kubushize bamuhannye? Noneho urwego bigezemo. Birababaje. Reba umwana araryama, umwana araryama, umwana akabyuka nijoro. Akajya hese. Ntambwiye ngo ntambwiye ngo ngiye aha, bugacya umwana atari mu nzu. Ndetse bagiye he? Mbaze nkubaze. Kandi wabona bari kumwe na kiriya cya hano haruguru cyitwa Rubereti. Reba kirya bahoze bafunze ejo bundi. Reba kiriya gihugu cya Ndakibona. kwa Ziribororidi bafunze ejo bundi. Ubu wabona nubona mu ikipe ya Rubereti, mubwize ukuri Karave, nubona uriya muhungu batamufunganye na bariya bose badukanye byo kujya gupfumura ngo amabutike ngo biba basahura bajya gute, ntureba? Ahubwo se mbaza ngo ejo bundi byagenze bite? Yagize ate se? Yaribye se? Imba sinzi imba ari yiba, imba asigaye ari umwicanyi, imba asigaye ari njye sinzi ibintu akora. Nese iryo joro abagiye he? Ubu ejo bundi nta n'iminsi 2 ishize yarabyutse aragenda mubura nk'ibisanzwe. Bukeye mu gitondo nsanga ntawe uri mu nzu. Bamutumyeho umwana ati umwe umwe mbambwiye gikwavu, ati gikwavu irukanka za gashyekero undebere ko ari gukina imipira. Mbambwiye gashiki ke nako ati mbabara wirukanke ugende urebe ko ya shuti yose nuze ya shuti yiwe ko ariho yaba ari. Umwana aba aragiye. Ahubwo umwana mu kugaruka agaruka yirukanka kibiti amabuye, nta mutima afite. Ambwira ati papa rwose, ati Cedric sanze bamwicaje. Bamwicaje, umutima urankuka. Ndamubwira ati se tuzi umbwire neza numva ibikuba binkutse. Ati nsanze abagabo bamufashe. Ndamo se ikintu cya Ese mbere wamureka namubajije bakamufunga? Ndamo se usanze ari muzima byibura? Ati ni muzima. Ariko se Nibwo ntahagurutse njya kunasanga abanyerondo bamwicaje. Abana ko batunaniye. Ariko rero hari ikintu nanone, nk'uriya mwana ubona ukuntu aba yaragize ibyago, akaba atarabanye n'ababyeyi be, akaba yagize ibyago. Umwana muto ungana kuriya gutekereza ababyeyi be atigeze abona na rimwe na byaryo byamugora bikamukomeretsa akiyanga, akumva akwiye kwitwara uko ashaka, wabona ujya umukanga. Ubu ntabwo ujya umukanga ukamutuka? Kabera, reka nkubwize ukuri. Urabizi uri inshuti yanjye, iyo byananiranye ndaguhamagara ukaza ukangira inama. Nkubwije ukuri, uriya mwana kuva ntakamufata, reka mbyite kuba naramutoye ahantu, kuko namufashe ari agahinja, namureze neza, umwana amujyana mu ishuri nk'abandi, umwana sinigeze mutuka, umwana habe n'umunsi n'umwe Uzi ko afite imico nk'iy'abana nigeze bafite mubwira nabi. yawe Yewe na ritoruma. Sinigeze nanamucyurira ngo nturi umwana wanjye, iryo jambo sinigeze nanarimubwira. Iriya wawe na ritoruma yo kuba adafite ababyeyi. Wowe uzi ikintu ugiye gukora? Cedric, iyi Cedric mureke yigire ibyo ashaka. Nagenda natasa umubwire nabi, nubwa ngo mesa akango mureke, nubwa ngo nuteka sari umwihorere, wirire umureke aryame. Nagenda ataha umureke. Naciye amezi 2 nta kintu ahinduka ngo ubwe yibwira, atekereza, avuga ati ibintu nkora sibyo, uzabone kuvuga uzamuhamagare umwereke buriya. Kabera. Wowe mureke, umuhe umwanya, umureke umubohore, sunamukange sunamutuke, uyu wemere ubyimesere ubyitekere, n'ubundi byawe nawe ntibizakurura. Kabera muvandimwe, rero nk'uko usa n'ugira inama, Uzarebe, ubundi uzambwire nyuma y'ukwezi byibura turebe. Iyo nama ungiriye niyo, iyo nama ngiye kuyikurikiza. Sinzongera kumuvuga, yavoma atavoma, Ujya umureka. yarara mu rugo ataharara, nzaza mwihorera ndebe ikizakurikira. Nibiramuka byanze, Niba byanze uzambwire. Nzongera ngo uhamagare. Mwereke. Uze umbwire icyo gukora. Ariko mwe buriya ruza ari nk'uwanjye, njye Kabera urabizi, ntabwo uretse kumuryamisha hariya aho ngaho ntizongera gusohoka mu nzu nkamwifungira, kuko asohotse narakaye namufunga, ntabwo bwato mumubare mumufunge bamugorore. Rero ntiwahita ubikora kubera ko afite iriya trauma yo kubura ababyeyi. Ikibazo mfite ni kimwe. Birakomeretsa. Ikintu kintera ubwoba ni ikintu kimwe. Hari igihe nzashiduka bambwiye ngo ngwino utoragure ngo Cedric ngo ahantu ngo bamwiciye. Nzamenya yishwe nande? Nzamenya mbariza he? Nzamenya mbaza uwamwishe ari inde? Rwose muvandimwe, ibyo ni byo bibazo nari mfite. Bikore gutyo. Reka Wowe mureke, muhe umwanya. Reka mbikore gutyo. Muhe umwanya. Niba ari umuntu utekereza azavuga ati ariko papa kuki yandetse kandi nkora amakosa, ahinduke. Ariko nubona adahindutse. Ni ubwa mbere umwana basabira bakamufunga se ati nimumungororere mu gihe kingana byibura n'amezi nk'atandatu. Yumve Uko bizagenda. Bikore gutyo wowe. Reka tubikore gutyo rero. Wowe uzampamagara umbwire, wowe hinga umurima wawe. Nzaguhamagara, reka. Narigize ngo noneho Mpingeho ndebe. Narigize ngo uretse ya gahunda nakubwiraga rwa rutoki igeze. Urugamba rwa rutoki, gahunda nyirimo ubu ngubu, ubu ndi kubitegura, ndashaka kubukurikirana neza ngo dukore ibisabwa neza. Bashyizemo abandi bahinzi se? Abahinzi nabashyizemo ifumbire, barimo bararukonorera neza ibirere, barimo barasukamo neza, rumeze neza rwose. Ubu ngubu mu minsi iri imbere, ewa igiti umusaruro uzazunguruka karaveri kabisa. Ahangaha bimeze neza. Namaze kubaza Ntaganda. Nari navuze ati nta muntu yarumwereka yamaze kurukorera isuku, bamaze kurutunganya. Na bya bishangara nabonye agana epfo ryari kuri rya tunda. Eho. Bya bishangara bazabimareho hase neza, nibwo nzarumwereka. Byose mo barabitunganye neza, nashyizemo abakozi. Kandi ubwo uzampa komisiyo nyine, urabizi. Urabisa kuri inshuti yanjye. Reka nkomeze ngende. Kabanze se bose ndanamenya naho nuririye se ahubwo bahu. Urazamukiraho imbere kambe. Ni aho ngaho. Ni aho ngaho imbere, kambe ngerageza. Kubera ko nta n'umwana wazanye ngo agufashe. Aya ngo se, aya ngo sinarumvisha ahantu hose, wagira ngo ba bana banjye bo baba bari hafi aho. Kandi uwo mukobwa se naba yagiye. Aha naba nkubeshye, simbyumva. Joro rwose Derek imyenda yose arayikonga, arayitwitse, arayimaze. Ibi ni ibiki mwakabyara? Noneho ndamwica cyangwa ndakica? Noneho iyi nyana y'imbwa noneho irambona bana icyawe, ndayica. Ibi ni ibiki koko? Ubu siko nifite gahunda na chéri wanjye ngo ndi bumurebe nimugoroba, cyo ndagenda nambaye imyenda batwitse koko? Bahana ishobora byose, ariko iyi nyana y'imbwa noneho ndayica, ntabwo iri bunyire, ntabwo iri bunyire rwose.